Ese sister, umaze iminsi uba hehe ko mba nagushatse nakubuze? Abahungu bose bari mugenda muhura bagutereta bose mbabura, sinzi ukuntu biba byagenze. Noneho nimba ushaka abahungu barajya bagutereta, umbwire njye kubagushakira bajye banyihera ku bukara. Erega abasore bariho, ariko nyine ikibazo cyabo abariho nyine nta mumaro bafite, ni abantu bari aho ngaho gusa. Ntihagira umwe aragasenye sa nyine, nta kundi nanjye ndapfa kumuguha. Senyisa ni makeya, ntabwo senyisa ari amafaranga. Nubwo wagira uza akamadesa nawe ndamuguha, ariko nyabone tu. Desi umuntu nkanjye si uwo gusebera amafaranga 200, erega jya ubona ko ngewe ndenze. Urarenze ndabibona, ariko noneho nanjye ndi ku bukirize bwa danje bushaka no kuzanyikesha. Another tune, 6 6, another tune, 6 6. Come through, you need no invitation. Want your body, give no explanation. Ni wowe utuma umutima utera. Buri kibazo ukeneye solution. Bad man falling in your problem. Want to be Gahunda murayizi. Shimangiye ko dukwamije hano, hari icyo ubonye? Hano mu bugeto wese ntushona. Mva seje, ufite imirongo uratera uriya mwana ikamufata. Uwo mwana si ahubwo se ari he mani ngo umunzonge? Okay, shyira hano mwana. Shumi yanjye, we niba ufite imirongo uramutera, wegenda umutere imisitari, utaza umbwira ibya waki waki n'iki n'iki ngo byagucanze. Wowe genda ufatire iki. Ndimo ndamubona. Ndimo ndamubona tu, uriya niwe ya niwe. Hasi twaba tuvugana iki? Haha, ibyo nibyo wibwira, reka. Ofu wanjye. Ofu wawe kuva ryari? None se ushaka kumuhakana? Muhakana se nahuriye he nawe? Nakubwiye ko urama amafaranga ari we bofu. Nanjye ntabwo ngurwa amafaranga. Ahubwo sha reka nkuzonge senkano urebe akantu ujya kugura ku muhanda. Ariko bofu w'imbwa baragwira. Nyine mo akanya nganire nawe nkwenze, nzakuzonga ndi naribe. Abu ndamugoye, uzagenda wirwarize kuko numushobora uzirwariza ubundi ni muri make. Sister, imeze ute? Ni sawa. Ko nyanze hasi? Se ubundi nigeze nkukunda? Kuva ryari nyanga? Ntabwo, ariko nzi n'igihe nigeze nkukunda. Ariko njyewe byashoboka kuba naragukunze. Nta kibazo kunkunda. Ahubwo se umutima wanjye wajyanye wawusubije? Wawutwaye hehe? Kandi uwufite. Ntawe ufite uwanjye njyenyine. Wagaye gato ko ndi kumva se n'imisitari yakunaniye, wakicira amasheni ukakarenga ukigendera. Sister, nawe urabyemera? Nta kibazo, karenge. Buriya bibaho. Musore wanjye, zirariye se? Sha wapi mani, byanze. N'ubundi nari mbizi. Ese ubundi wowe uyobewe ko uri umwana wa pasiteri, musore wanjye? Wenda kwizera. Umwana w'imihanda akangereyo. Nyaruka ntaribe. Yewe nkoraho. Atangiye se? Ntangira iki se? Aka kanya. Kanya se byagenze? Ubwo nkaho utangiye gutya, ni ko ngukunda ndabizira. Sigaho, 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 sigaho. Se nkawe nyine gabanya igati mani ipfusha. Banza ushyire hano ubwo buceri, banza ubushyire hano. Urabona nkora muri beneri? Beneri se? Nimba udakora muri beneri wigendere, nta n'ikibazo. Mani, njye nje kureba umwana, reka. Umwana se nawe waramutoye? ntabwo kosa. Abana b'imihanda mani, reka twifunga ibyana, ahubwo wowe bugiye. Nkoraho. No kubanza kwishyura ikibazo cyawe. Mugore, nongeye kumva uvuga. Sawa? Akariya taraza kakomeretse ngo ntabi zirahari. Wabizera? Ntabwo nzi niba wabizera. Ariko sinzi ababizize. Wambwira ngo urankunda, mbwira urankunda. Njye ntabwo nkukunda rwose. Mayange, mayange, mayange. Aravuna waru. Aravuna Uragiye waru. mwana. Toka mureza, mfrank. Frank u Rwanda aravuna. Urabikoze mwana. Nakubwiye ko ntagurwa amafaranga ariko. Oya, urabikoze, Ntabwo urabikoze. ngurwa amafaranga njyewe. Uyu munsi mana, amafaranga u Rwanda aravuna mana. Genda, genda. Ji yanjye, uvuyeyo se? Yewe mana, uriya mwana we ararenze mana. Uzonga ikintu se? Nera injoga wapi? Si ubwo urambwira ko ngewe nanjye agiye yananira? Tuza mani, wega ahubwo bimbwa gusa. Nimwe mbwe uraseba mani. Hi. Oya mwana, ese ubundi waba wambaye isengeri ya veni ukambwira ko umukobwa azakwemera? Oya, ufite 5 ugerayo mani. Gerayo. Genda, gerayo. Gerayo. Aho akakira. Bonne chance man. Ayé mi tèmi bá mi. Fúnkẹ́. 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 Mwana, njye wowe njye nanze amafaranga uyu mukobwa yanyangishije amafaranga senyisa, ariko wowe ndi kubona nta n'ikintu wifite, wakigendera. Wabyihoreye ko amafaranga ari nk'inda ku mutindi, uzi ko iwacu tuyahinga. Muhinga amafaranga? Kabisa, n'ubu ngubu duseze mu rugo bari kuyahinga. Ariko None se wamaye ko ubwo bukaro mwana? Ubukaro se? Mm. Uranzonga icyana nanjye walayi. Nanjye kare ngiki ko ntawe kigucikira. Iki cyana se? Mm. Shaka ubukaro bungahe se? Ubwo wanyera 500. 500, 500. Vuba agaturo. Desa bizu nayo umukoraho nabyo, ibindi mvugire ku mano. Numukoraho keka wujuje 1000 ukamuha akabizu, ukamukoraho byose ukuzuza 1000, ariko aya desa never. None reka mbanzemo akabizu, 1000 ndakiguha ntarayaguha. Jyava, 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 jyava. Jésù. Ya Allah.